tubahaye ikaze mwe mwese mukomeje gukurikira BTN kuri izi saha ubu tuvugana ni saa sita n'iminota 47 aho tugiye kubagezaho anti-coronavirus campaign nkuko mubizi ko ari campaign ibagezaho amakuru mashya yerekeye iki cyorezo cya coronavirus kimaze gufata intera ndende nini ku buryo kitavuze ngo ndaguma mu Rwanda gusa ntago cyavuze ngo ndaguma muri Afrika gusa ahubwo cyafashe isi yose niyo mpamvu rero BTN TV twafashe ingamba turavuga ngo reka turwanye iki cyorezo iki n'icyo ari cyo cyose cyatuma tutabasha kumenya uburyo twakwirinda tubashe kukimenya abatazi ese gifata gute babashe kubimenya ibyo byose nibyo byatumye campaign nkingi ibaho kugira ngo mumenye amakuru mashya yerekeye iki cyorezo cya COVID-19 Nkuko mibona rero izisahanje kubabwira amakuru mashya duhereye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda urabona ko mu Rwanda ibintu hago biraba bibi cyane ariko nanone ntago ari byiza mu byukuri kuko nukuvuga ngo icyorezo cyatangiye ku itariki 14 z'ukwa gatatu muri iki gihugu cy'u Rwanda nibwo kesi ya mbere yari ibashije kuboneka ariko ubu ngubu ku itariki 27 hamaze kuboneka kesi zigera kuri 50 urumva ko ari kesi nyinshi cyane ku munsi w'ejo mu masaha ya nijoro nabwo twakiriye itangazo riturutse muri Ministeri y'ubuzima aho batumenyesha aga yuko umubare wari 41 ariko hiyongereho abandi bantu 9 bashya barwaye iki cyorezo cya coronavirus bakaba abantu 50 kugeza rero no kuraya masaha n'ubu ngubu ntakirahinduka abantu baracyari 50 barwaye iki cyorezo hanyuma abapfuye bo ntabaraboneka muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda tunabishimira cyane Ministeri y'ubuzima n'inzego zose zikorana kuko no kuvuga ngo umuntu niba abonetsweho ibi bimenyetso tayari bihutira kuba bamugeza kwa muganga bafite aho barimo barabavurira murabizi twagiye tubibabwira ko bari kuvurirwa ikanyinya ibyo ngibyo murabizi rero urumva ko bari kubitaho ndetse mubarwaye muri izi mpera z'icyumweru uyu munsi ni kuwa gatanu ushobora kumva ngo hari abo basezereye abamaze kumererwa neza cyane cyane abagiyeyo mbere cyangwa se ejo cyangwa no ku cyumweru urumva ko rero ibintu bimeze neza cyane ejo Ministeri nibwo y'ubuzima nibwo yasohoye itangazo aho batubwiraga ko amakuru mashya kuri iki cyorezo cya coronavirus ku munsi w'ejo hagaragaye abandi bantu 9 barwaye coronavirus ibi bikaba byatumye umubare w'abarwaye coronavirus mu Rwanda ugera kuri 50 muri abo ngabo rero 9 n'ubundi nko twagiye tubivuga urabona ko kesi nyinshi zagiye zituruka hanze y'igihugu harimo abagera kuri 5 baje baturutse i Dubai bahita bashyirwa mu kato ni gahunda nziza u Rwanda rwashyizeho abantu baturutse hanze y'ibihugu cyane cyane noneho abavuye no mu bihugu byamaze kugeramo iki cyorezo bahise babashyira ahantu mu kato kugira ngo babanze bamare ya minsi hagati y'2014 barebe se nta bimenyetso bya COVID-19 bafite barebe ese mbese bakurikirane ubuzima bwabo kugira ngo babashyire mu bandi ariko babanje kumenya uko bimeze rero muri abo ngabo 5 bari baturutse i Dubai bahise bashyirwa mu kato none basanganywe iki cyorezo undi muntu umwe waje aturutse muri Amerika nawe wahise ashyirwa mu kato nawe ku munsi w'ejo yasanganywe iki cyorezo cya coronavirus hanyuma umuntu umwe waje aturutse mu Buholandi hanze tena nubundi nawe yatahuwe ko yahuye n'undi urwaye coronavirus mu Rwanda ahita ashyirwa mu kato gahunda yo gutanga amakuru ku gihe urumva ko ari nziza cyane no kuvuga ngo nimba ahuye n'umuntu bakagusangana iki cyorezo nago waba bamwifuriza ko nawe yarwara ushobora kuhita uvuga ngo dore uyu nguyu nawe yarwaye nawe ngenda arwaye ariko nawe wasanga nyamara yarwaye nawe mumukurikirane murebe rero nawe bamusanganye iki cyorezo ikindi n'abantu babiri batahuwe ko bahuye n'abandi barwaye coronavirus mu Rwanda bahise bashyirwa mu kato urumva ko abantu bahise bagera ku mubare w'abantu 9 bahise bagaragara ku munsi w'ejo urumva rero ko ari ibintu bitoroshye ariko dufatanyije urumva ko twabigeraho ubu rero noneho hari kuboneka kesi nyinshi abajura hari kuboneka hari video yasakaye ku mbuga nkoranyambaga
abantu bari gukubita umugabo bamushinjaga ko ngo yibye ibitoki kuko habanje kugaragara ifoto y'igitoki wabonaga ko bakuyeho amabere y'igitoki ubona neza hasigaye igiti cyangwa se umukarana niko nawita ubona bibabaje abajura nabo nyaboneka n'ukuri bakihangana ese uriba umuntu ngo bigende bite ushobora kuba wabwira umuntu muturanye ati nyaboneka ndashonje nta kintu mfite nshobora kuburara ukamubwira akaba yaguha kuri uwo muceri akaba yakubwiye ati ngwino dusangire ariko utagiye kwiteza abantu wiba ni wiba bakagufata bakagukubita bakagufunga ibyo ngibyo bizakumarira iki nta kintu bizakumarira gusa polisi yo yamaze kuba yashyira cyase yata muri yombi abantu n'ukuvuga ngo abantu bamukubise bari bane babiri muri bo rero babataye muri yombi kuko barihoreye ariko reka tubwiye ngo n'abajura nyaboneka mwirinde gukomeza mukwirakwira ahantu hose muvuga ngo reka tujye kwibaho ya ntago ari byiza cyane ndetse n'umuco wo kwihanira ntago ari mwiza hari inzego zibishinzwe zishobora kuba zahana abantu nk'abo ngabo ariko mureke coronavirus ireke kutubera icyorezo ngo nirangiza itubere n'ikigusha itume tujya mu ngeso mbi hoya ndumva ibyo ngibyo tutaba turi gukora neza ahubwo twaba turi gutuma icyorezo noneho kiva kukuba ari icyorezo cyica abantu ahubwo noneho kikaba gitangiye no kwica kamere muntu urumva ko rero ari ikibazo niyo mpamvu mbabwira ngo nyaboneka abantu mufashanye mufashe abantu mubona ko nta kintu bafite urabona ibi bihe birakomeye na leta nayo yafashe ingamba irimo iragenda numvise mukanya mu murenge wa Muhima barimo baragenda babarura abantu bashobora kuzagenda babagezaho ibiribwa bibafasha muri iki gihe batari kujya gushakisha rero mwikishakira inzira mwebwe ubwanyu leta irahari irimo irabareberera nyaboneka mwebwe mugume mu rugo mwirinde ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma mujya hanze mujya mu ruhame ahantu hateraniye abantu benshi ibyo byose ntago byemewe yes ibyo rero nibiri mu Rwanda ariko hari abantu bakomeje kumbabaza hari abantu n'ubu ngubu batarumva coronavirus cyaricyo urambwira ngo coronavirus ati sicyo ni igiki hari video turi bubereke y'abagenzi bacu janvier yagiye kuri tele aturebera hari abantu bakora isuku mu muhanda ariko barababazaga ati ese coronavirus urayiza atange simbizi ati numva ngo biri gucicikana yes iyo video tugiye kuyibereka murebe ukuntu abantu bataramenya ikintu cyaricyo bataramenya impamvu babona ibintu byahindutse hanyuma ngewe ndagaruka mukanya turebera hamwe ibindi byose nyuma yuko hafashwe ingamba zo gukumira icyorezo cya COVID akanyerezo 19 giterwa na coronavirus aho abaturage basabwa gukorera mu ngo zabo abandi batanga serivisi za farumasi amabanki n'isuku bo bagakomeza imirimo yabo abakora koperative Indatwa Gitega isanzwe ikora isuku mu murenge wa Gisozi riho mu mujyi wa Kigali bamwe muri bo bavuga ko icyorezo cya coronavirus batakizi ahubwo ko kibazo bafite ari ingaruka bari kugirwaho nacyo nk'inzara nk'uko babivuga cyangwa nuko numva bamwe bahahamutse ngo coronavirus ngo yarateye niko twebwe yafashe numva noze ko numva babahamutse nyine nk'ibintu bikaze cyane kuza mu kazi rwose ni ukubura uko ngira banza nitanu utarenda kuyicaho ako ni ukuza gukora umuntu yasitaga gumawayi akayikoresha umuntu akabona icyo kurya none ubu ngubu abasitaga simbona isibanga rwaranisha mfite abana babiri b'impanga nabona bakiyomba rwose abaza namba binari babizane bakaje gutinzarira akazi kacu karasokendereye karashize rwose kandi n'ubundi twari twaribwaga twifitiye imari ducuruza none ntatukibona nibyo tubora ntabwo twabigurisha inzara iratwishe indwara nta n'ikintu dutwaye ahubwo inzara twari kuvuga ngo tugume mu nzu ntidusohoke nibaduhe ikintu turaba turi kurya kugira ngo tube dufite icyo kurya nyine tugume mu nzu twubahiriza amategeko cyangwa se bafungure imihanda bavuga ushaka kujya mu ntara ajyayo tujye kurya ibijumba n'ibishyimbo umubyeyi ashobora kukubwira ati mwana wanjye ngwino were gupfira mu mujyi wa Kigali ngwino ngugaburire ku byo nahinze waba ufite uburenganzira bwo kugenda ukagenda wafunguye imihanda umuntu ashatse gutaha yataha
nyine natwe tuba dufite ikibazo ariko nyine iki ubundi kintu cya mbere imbogamizi za mbere no kukubwira ngo guma mu nzu nta kintu ufite uragumanamo kandi ufite abana ufite umuryango gusohoka nyine ni ugusohoka kuba nta kintu ufite baratubwira ati tuze gukora ikibazo cya coronavirus byo ni ikibazo usabwe gukomeza akazi bari batubwiye ko imitsi yawe wo gukora ati tugakugumye tubere mu nzu nyine genye ukomeza kwirinda natwe nyine tutegerana cyane ese nta kintu tutangana mu ntoki twifuza nyine ko nyine twedere ubu nyine twicisha inzara nka twe kuno twaba bakomeza bavuga ko mu gihe nabo byakwemezwa ko imirimo yabo ihagarara nabo bakajya mu ngo zabo mu rwego rwo kwirinda ikwirakwizwa ry'iki cyorezo ko ahubwo bashyirwaho uburyo bataha mu ntara kwivuko cyangwa bagahaga ubufasha burimo ibyo kurya mu ngo zabo kifuzo ngewe mfite nuko nuko bashaka umuti cyangwa bagashaka ikindi kintu bakora ariko abantu babahagarika ku kazi kuko abantu ntibahagarika ku kazi abantu barapfuye rubwirije vuba ngo tujya mu gipango tukabara bakunza cyo twabikubwira ngo nta muntu ugenda n'undi umuntu agera aho ngaho n'umetereza barakwiye nk'imihanda bafunga nk'imihanda cyari imodoka ngavuga ati ushobora gutaha mu cyaro kuko ari ubuzima bworoshye twataha twese kuko adafite ahandi ubwo ntawahabwa bafungura imihanda abantu bitahire bajye gupfiriye waba nyine n'ubundi ngo ni uko dushakira ubufasha ubufasha nyine wenda bakatwishyurira inzu bakaduha na kawunga yo kurya Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu bwana Professeur Shyaka Anastase bwari kuri televiziyo yavuze ko hatangijwe ingamba zo kureba abaturage bababaye bagahabwa ubufasha Janvier Semigabo PTN TV I Kigali Yes arakoze Janvier mugenzi wacu murabona ukuntu byifashe Umuntu akubwiye ati nge sindabona n'umuntu yishe ariko se urumva wakishimira kubona umuntu yishe nibwo uzaguma mu rugo haga ibyo ngibyo ari byo byatuma ubasha noneho gushika mukavuga ngo reka noneho ngiteho cyangwa reka noneho ngume mu rugo hoya inama nziza iruta iyindi nuko we waguma mu rugo urumva ko n'ubuyobozi bwarabarebeye bazabaha ibyo kurya bishobora kutagera kuri buri wese ariko bizatangirira kuba babaye cyane rero abantu mureke gushyira reka mbivuge ngo tureke gushyira inda imbere ahubwo turebe ubuzima bwacu kuko icyorezo cyarangiye n'inda zacu twazazikorera nyuma ubu none reka tujye ku isi hose muri rusange turebe ngo ese byifashe bite urabona ko ku isi imibare ikomeje kwiyongera ibihugu bikomeje kugenda bitera indi ntambwe urabona ko USA none iri ku mwanya wa mbere ubushinwa bwatangiranye iki cyorezo mu kwezi kwa 12 ubu noneho bwabaye ubwa kabiri urabona ko USA yamaze kugera umwanya wa mbere ifite abapfu benshi ifite abari kwitaba imana kubera iki cyorezo benshi abandura nabo nuko urabona ko ari benshi cyane rero Trump nawe perezida w'iki gihugu yavuze ati ibintu birakomeye aravuga ati reka nyabuneka nisunge perezida w'Ubushinwa mubaze ikintu cyakorwa ko yabicishije ku rubuga rwe rwa Twitter aravuga ati njyewe nabashije guhura na Trump nabashije guhura no na perezida w'Ubushinwa twavuganye tugiye kureba icyakorwa murumva rero ko ibintu noneho byahinduye iyindi byahinduye isura muri make rero mukomeze nyabuneka mwitwararike murabona ko atari ibintu byo mu gihugu kimwe ni ibintu biri ahantu hose urabona imibare yamaze kwiyongera cyane urabona ko abagera ku 542 na 385 bamaze kwandura mu gihe gito cyane mu gihe abamaze kwitaba imana ari 24 na 368 gusa abamaze gukira n'abagera ku 125 gusa kuba umubare w'abantu barakize ntabwo bivuze yuko badashobora kongera kurwara kuko ejo twarabibonye ko 14 ku ijana mu Bushinwa bw'abari barakize bongeye kurwara iki cyorezo rero mureke dukomeze twirinde dukomeze dukurikize ingamba leta itubwira dushyire mu bikorwa kandi anti coronavirus campaign irakomeje kubakangurira kuguma mu rugo mudasuhuzanya mwirinda iki ni cyari cyo cyose cyatuma uhura n'iki cyorezo kuko nitwe tugenda ntabwo ari coronavirus igenda yes reka mbashimire rero mwe mwese twabanye kuva ikiganiro gitangira kugeza gisoza amakuru mashya yerekeye iki cyorezo turakomeza kugenda tukibanyuzaho tubabwira ngo ese byifashe bite ku isi hose muri rusange mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola Imana ibarinde